Reka, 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 ako njyana gake, njyana gake nawe. Ese ubundi reka mubaze, wasaze n'ibiki? Shiri mumumbwira, tuza, ntugire ikibazo. Genda uroza, tuza, tuza, tuza. Hanyuma. Hama hamwe, dore nk'ubu mu murima natari nanarangiza no mu byizi. Nyine se ngwino tugende kureba. Dore arimo arahagarara akambwira ngo dore umuntu, kandi njye nawe ndi kubona arimo aranyereka ibintu Ubundi si uwo bitariho. munyaga, ubundi byatangiye gute, eh? Nase ko ari kunyereka umuntu utariho, akanyereka ibintu bidahari, akanyereka agatunga urutoki, ntabwo mbizi. Reka nkubwire, ubundi iyo mu kizirika, eh? Nase ntabwo mbizi, ari kunyereka ibintu bitariho, yasaze. Reka. Haza umwe mushingiye. Ntabwo nagira abagore batatu mu rugo. Dore. Reka mbanze nshingize abakobwa banjye, ubu mbone nanjye kugira uwo kwisungana. Zana umwe nyine ngo tume agasasa ngo hino. Ahubwo aho ngaho. Cyangwa nkugurira icupa, ubwo duhe ngo Aho icupa ngaho. bihuriremo. Aho ngaho, aho ni sawa. Si sawa? None wisunga uriya mugore maze bibe mawe. Dore erajo no kubyara agahungu Gusa kakagucungura. umupfakazi. Wabonye abyara abahungu gusa. Byara abahungu gusa. Nkeneye abahungu nanjye, nabyaye abakobwa gusa, nkeneye n'abahungu. Abyara abahungu gusa. Buriya ntabwo ameze, mbese ameze nka Mukamfizi, ujya umubona konti ya mbere umuhungu arakaka nishaka kageze kwitaba Imana, ashaka ukaba kamaze gusoreka. Ahubwo ni sawa bo. Ahubwo rero tutagiye kure, reka tujye guhigira abakobwa abana bacu. Ambaho, reka nkwereke rero kuno gahunda zimeze. Yego. Gahunda kuno zimeze. Ariko wari wanabyiteguye pe. Njye ndi tayari. Urumva? Njye ndi tayari. Reka nkwereke, uretse nkwereke. Ku bibondo biri ibinyama byose by'umuhigo. Ni Mukamfizi sha. Mubwize ukuri, nubwo ari mukuru wanjye sindi bubyiteho. Tugenda nsanga yakomeje kwisaza. Nta Ni kibazo. ukumuzirika imirunga, tukamuhambira, tukamukanyaga. Yego, yego, we. Umva, gusa wigira ubwoba, dore nayisuka naye umurima natarangije n'ikivi cyanjye. Yego. Urumva, urabizi tuba tugomba gucyura umubyizi. Yego we, ariko Nabi- ujya kundebera mukuru wawe. Tuza, tuza. Okay, ngatwiruke. Banza uturishe umutima, umutima wumve yuko uri kumwe rwose. Yego, uri hamwe, ubu twiruke. Tugende, tugende. Ariko reka nkubwire, uwo munyagwa ubundi kare kose iyo muba mwamufashe ntabwo ibintu. Mukandori, nzanira iryo cumi shani twigire ku muhigo. Dore kuno gahunda zimeze. Icyo nakusaje. Reka nkajyane. Reka, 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 reka. Mumjyanira agacumu. Aya. Byananga ko iyo uhaye inzoga utangire ku munwa yisanga. Turasubira tuje sha. Niyo mpamvu buriya muri karitsiye niyo mpamvu abantu basigaye bafite icyo. Reka nsome uri mu So mugarure mwere mukandori, mushyirire. Shyirira mu rusikari. Dore mukobwa, dore mukobwa, dore aho rugeze ndahawe. Ndaharura, hari igihe usanga abana nk'arabiha ku mu byumba by'abasaza. Mvamo mukando. Ubwo izo mbetezi nazo uziyungurure, ndaje, turaje. Urumva? Cyagenda gake, oya, genda gake, wihute se. Nakugenda Tuza. gake, oya we. Tuza. Nakugenda gake rwe. Yaho shyitsa umutima hamwe, shyitsa umutima hamwe. Iki? Dore yararaha, dore. Haraha. Dore yararaha. Ubu ndabigenza. Oya, nta kibazo. Oya se, kubera iki nta kibazo, mama? Generoza, umva se, umva, nyumva, nyumva, nyumva. Iki se, ubu ndabigenza? Nimba yagiye, yagiye. Aho naze. Ihorere. Mbona mbigenze nako. Oya, ntugire ikibazo. None se njyewe simari? Bambe, tuza, tuza, bambe. Generoza, tuza, nyumva, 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 sibyo? Umugabo wanjye agiye noneho, mana. Nikorere, ibyagiye biba byagiye, sibyo? Genda hari. Ndabigenza ne ngangira inama, mbona ngira inama, ngira inama, mbigenze ne koko. None se Generoza, suzi yuko mbere yuko mukuru wanjye agushaka ari njye wari warabanje kugukunda? Subizi koko? Yaranshatse, byararangiye, ntacyo ubu mbigenze. Karangwa mukuru wanjye yandushije amafaranga, ntabwo yandushije urukundo. Kandi urukundo rero naragukunze, n'aka kanya ndacyarufite, sibyo? None se Ndacyagukunda. yaranshatse rega, byararangiye, none se nzabigenze nte? Nyine ibyo si wakabitekerejeho aka kanya, mwibagirwa uwo yagiye. Ya, ntugire ikibazo, turisha umutima. Oya, sibyo? Kubera iki se, oya? Ahubwo naza hano ndamuzirika, ndamuhambira, umva, ndamushobojereje, Oya, oya, sibyo? oya, oya. Ntugire ikibazo, ahubwo Generoza, ndanakuraza. Urandaza? Ahubwo se reka nkubwire, uheruka kurya akanyama? Ariko mana yanjye, akanyama se, dore nari ndi kurunga ibijumba, akanyama se mperuka ryari? Ntako mperuka. Oya, ntugire ikibazo. Ahubwo se ubu ndashaka ugende unzanire rya cumu rya Karangwa. Icumu rya Uyu munsi ujye guhiga. Mana yanjye we. Uyu munsi ugomba kurya rwose Reka njye akanyama. kurikuzanira. Cyane. Yewe. Aho niho rwose. Sha, mbega ikibero we, kiriya kibero ni cyiza. Umva, urugo ngomba kurwigarurira rwa Karangwa. Njye mbona bihita, ariko coye. Zana iryo cumu, arajya ku muhigo. Yemwe, mwiriwe. Mwiriwe. Reka ngenda nshake, ajye kunshakira akanyama we ampe. Merci. Merci. Ndawe ususubiranye we. Kuko ntabwo wampobera kuko uretse kuzuza ukiganza. Ntabwo ubwo bigenda ujya ntabwo. Ariko uranze ubaye rusisibiranye. Nawe urabizi ko gukura ni ukurya. Gukura cyangwa gukora? Gukura ni ukurya. Mwese ubwo wakura utariye. Cyabaye guterura kururira ntiwicara. Mbasure kuko nihe n'intebe. Mwese si iri hariya hanze, kururira ntebe uze wicare cyangwa ufate muri rusisibiranye. Wa nyina nagufasha, ariko ntacyo twakofesa, ariko tuvuga tugiye kwizanira intebe. Tegereza aho ndajya kuyizana. Kuko nta ntebe uri bumwe. Umva se huko. Vedasi! Atabyihorere. Ahubwo we nzira agatebe nicare. Nkubwire amakuru ari gutemberezwa hano mu iyi segiteri yacu. Amakuru? None. Rusisibiranye n'umunwa wawe koko. Njyewe urabizi ko iyi segiteri yose, inkuru yose yayitambutsemo, mba nyifite, mba nayikurikiye, cyane cyane ni nk'umuranga w'amakuru. Akira se kurangiye kukuzana agatebe. Ahubwo njye guteka gusa mufite inyama. Arabufyamo ikinono. Wakinguriye. Wakinguriye. Ah, zana agatebe nkubwire. Uricara. Si ubundi wakujya kuri akira icara kuri iyo mu gikoni. Ntabwo yahaga. Abandi se basekuza ukuboko kumwe. Imbaraga. Usekura gutya ukoraga umuhini. Ubizi ingufu zanjye, urabona gusekuza. Isekura umva, basekura iyo bakaraga umuhini ku gisombe inono. Isekuru yanyu myisekuramo cyane nanayimena. Avuze se uboneke. Bambwira uwo muntu ufite. Ahame. Amakuru y'iminsi zawe ntafata ukajumba nawe utamire. Oya. Njyewe ngiye kurya isombe kandi ibijumba nibyo twiririra. Ari ibintu byo gusuzuma kuko mu muco w'iki gihe kuko ibyo nari sawa. Ahubwo azana intebe. Azana intebe umpe ayo makuru. Yo muri sagiteri n'umuwugi. Ntari. Bara ni mwiza ariko abantu bavuga ngo ngiye kumuteka mwemeze. Ngo uri kwivugisha? Ino nka yanyu. Inka rero. Imaje gukura mwana. Inka iri nka ziriya ngoba zo kwa padiri. Ingweba. Ingweba. Ziba zo kwa padiri ntabwo uzizi. Shavedasite rero Zo ziba zitanga umukamo. Iyi nka arayahirira ndakubwiye ca cyo kuzabuza ibindi. Nako narumvise ngo bene wa muhungu hari ahantu ngo mu bipimo neza. Inde. Nakurikije uramuyobewe. Aya niyo makuru yo muri sagiteri. Nkanjye niganire gusa nshatse kukubwira. Aho mbanza mbwire murakundana ko? Ntabwo umuhungu. Ntabwo umuhungu muzi. Mbwira ahubwo amakuru ufite. Bangu. Ubwo turaza gusubira. Oya ntugire ikibazo wowe tuza. Uru rugo ubu ndarurinze rwose rwose. Aho ndaba ndi hose ndaba nkureberera. Utuze? Yego. Ubu ngiye guhiga. Umva cyane. Ubwo Gasasira murakunda? Inde? Gasasira. Nira twadukundana bikureba we. Ako nawe. Kireka igipangu nk'icyo ngicyo. Ubwo nibyo guruduye epfiri urega kwa Rurangwa umanuka urenga kwa Nshogoza uratambika urega kwa Bihoyiki ibyo byose nibyo bikumanuye uraza unarenga izo ngo zose bikuzana hano ngo nkundana na Gasasira. Njye menye iyo menye amakuru ari gutambuka muri iyi serine ndicara nkibaza ngo ni gute umuntu Imana ishobora gufata ibintu bitajyanye ikabihuza. Noneho niyo makuru waruzaye. Urareka kubwira buriya Gasasira. Uzi ko buriya Gasasira ikintu cya mbere ni umusore udashyitse. Gasasira ntazi guhiga, Gasasira nta ntagira, Gasasira nta hene nta ntama. Nari numvise mu ntama yaramukandagiye. Yamukandagiye. Ntama. Ese ntiyagukandagiye. Akoko bwo kabyara njye ntama. Intaragira. Reka keka wenda uvuze wenda nagiye nko guhiga nk'impyisi mahumikazi kankanagira. Rusisibira kuri uwo musozi turakuzi rwose. Rusisibiranye izina ni ry'umuntu. Buriya wabivuze ngo muranzi. Izina ry'umuntu ariko. Reka nkubwire. Zikuje nkagira ngo wenda bagiye kuvuga ngo tujye kwiyandikisha abana bakeneye amashuri abizi ko twayakikishije ngo ari abahungu bari kwiga ubu basigaye bari gushaka ko abakobwa babashyira mu mashuri. Aringira ngo nibyo uzanye ahuzanye mu. Ibintu byo kwiga se ibintu byo kwiga se. Ega nta nubwo ibintu byo kwiga ari ngombwa. Ntabwo ibyo ntabwo bigezweho. Njye nama cyo kukubwira pe. Buriya Gasasira rwose nimba wumva ko unamufite ku mutima. Urabizi hano turi abasore benshi. Muri iyi segiteri icyo nakubwira nta muhungu n'umwe uhari uruta Rusisibiranye. Icyo nakubwira ndakubeshya se? Njyewe reka nuko najya nivuga imigambi yanjye. Reba ziriya nka z'iwacu. Ziriya nka uzi ko ari iz'iwacu. Buriya ni izanjye. Urumva? Ziriya ntabona ziriya hene. Noneho nkubwiye izo twagiye turagiza hirya no hino. Kwa Faranswa, kwa Michel, kwa Senzara, izo bafite. Usibye umuntu ugira. Urungu uzana gutya. Wenda katumubyumve wenda Gasasira twakundana usibye ko njye nta gihe cyo Gasasira nawe komeza kuba nyine nyaga amata. Gasasira araza akamfasha kwasa. Ajya kumvomera. Wowe nagusekura birakunaniye. Usekurisha akaboko kamwe n'ibyo bijumba. Ibyo bijumba bikuye hehe? So babikuye hano kwa Ntuza. Kwa Rusesekazi ubwo se ubikuye. Wowe ujya uteka. Komba ntambutse kamwe kuwe ku kijumba nawe urye. Naremba. Nimba ariyo mpamvu mubanze kurya. Icyo nkubwiye cyo sibyo? Rusisibiranye wowe urusisibiranye ahantu hose hose. Ariko Gasasira uko biri n'umwana uzi gukora ufite discipline ahubwo wowe usibye umuntu ugira. Buriya rero bajya bavuga ngo abwirwa benshi akumva bene. Ushobora kubikora kunyuma ukishinga ibya Gasasira uri. Rusisi bijyanye no kukwereka umutima w'urukundo. Erega buriya njyewe ntukanyura gutya. Uri kwigusha. Nakubeshye. Ahubwo- Njye narazengurutse, urumva? Nazengurutse hose. Ujya wumva nani? Azengurutse hose hose, nashakashatse hose hose, nta n'umwe wasa nawe. Urumva ko ingenzi no kuririmba ku rwego. Njyewe ndamutse ngukunze buriya, urumva? Iyo niyo ndirimbo uzi. Oya, hari umutoba papa ya Niswe nyine. Ngaro umutoba papa yatumye uwatumye ngarongora mama. N'umutima. Ye, hari umutoba ngo watumye papa arongora mama, ngo yamubwira ngo ni mwiza ngo kurusha ifi. Ngo nimba ari ku ifi iri mu mazi. Sinzi ukuntu nabyumvise. Nyine cece. Nyine. Ahubwo se usisibira. Ni iki kikuzanye? Kuko Vedasita agiye gutabura abizi ntajya akunda abahungu bari muri uru rugo. Yagushahura. Wenda ubwo nyine kuvuga njye ko ngukunda ukaba utari kubyumva. Ushaka kutumbwira ikindi? Ngo harya ngo wazengurutse ngo intare hose. Hose hose, azengurutse hose hose, nta n'umwe wasa nawe. Uzi noneho Kuririmba indirimbo buriya. umva noneho ubwire Gasasira indirimbo aririmba. Ntabwo imeze nkawe nk'igisare. Gasasira aririmba hiriri. Ituma nkurata Nyamibwa y'igikundiro. Wumvishe indirimbo y'umwana uteretera. Iyo ni yayimigishije. Njyewe Gasasira. Ceceka. Iyo ndi do. Ngo uvuge icyo warusha gukora. Ntabwo uzi ko papa yaririmbaga mu rukerereza. Nibyo yayimwigishije. Ahubwo ikintu nashaka kukubwira. Urukerereza rwazengurutse hose hose. Mu gihe uvuga ngo ndirimba nabi, okay, nta kibazo. Wagira ngo Wowe ikintu ushaka uricanira. kukubwira. Wenda nimbanze kunyumva. Gusa mbese ndagukunda pe. Yego ngo mbwira. Nta kibazo mbanze Yego kunyumva. urayankunda mbwira ikikuzanye kuko Nta musaza wanjye kibazo agiye basi gutaha. nyikiriza ku mupanga. Ngire kwitena kiriya giti nkizamukane. Kare kose se Ntabwo rero nawe uzaba kubyumva. Akira busekura naje ubuze. Maze umvira ureka ni hose nyine. Nari ibinyaruka. Ubundi usibye ko abantu bajya bava gusisibiranya, ubundi hari n'ututu uba utazi. Ubaye iki? Byarimura. Ubaye. Ni isekuru nari mu isombe, ushobora gusanga byose ndirangije kubisekura. Aho ko nta rusenda washyizemo. Mpereza ibyanjye wasanga unarushyize. Katseko. Umukecuru akunda urusenda. Gusa ariko Vestine, nubwo ngiye nta kibazo ariko. Genda nyine uwo muhoro uwungarurira aruwugarurira. Nta ntugasuzugure. Ibijumba byo kwa Ntuza biswe nawe. Nayo. Ibyo kwa Ruseseka ari byo watetse. Wowe nakubwo nzagaruka. Ugarura uwo muhoro urarugaruye. Cyangwa ndabizi uburyo uri rusisiranya wasanga ugiye unabura.